Wumva ibyiza by'u Rwanda, mama. Uyu ni umusore w'imyaka 18 uri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga z'abantu benshi hagiye hatandukanye, haba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo atangiye vuba aha ngaha, ari mu ishyamba rya Gashora, mu murenge wa Gashora, ahahoze hari mu kigo cya Rika. Uyu ni umusore uri kugaragara mu mpano zigiye zitandukanye, mu makomediyani. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo, mu mbyino gakondo, danse moderne, mu mbyino zigezweho. Uyu ni umusore uri kubasha kugaragara ahantu hose hashoboka mu mpano zigiye zitandukanye. Uyu ni umusore mwamukenera isaha n'isaha, mwamukenera aho nimero zayo dore ngizo zose kuri screen. Uyu ni umusore mushobora kuba mwakenera mu mpande zose zigiye zitandukanye, akabasha kuba yabafasha mu bintu bigiye bitandukanye bya gakondo, kuba wakosha ingoma, kuba wazibangisha, kuba wabasha kumubaza ibikoresho bigiye bitandukanye bya gakondo. Uyu ni umusore uri kugenda ugaragaza bimwe muri byo akoresha. Uyu ni umusore yagukorera videwo, then uyu ni umusore ugerageza mu bintu byose bigenda bishoboka byose. Ese waba wari uzi yuko wagaragaza impano yawe? Ese waba wari uzi yuko ushobora kuba wamugeraho impano yawe ikazamuka? Ese waba wari uzi yuko abarizwa mu murenge wa Rweru, akagari ni Batima, umudugudu ni Ihara? Ugerageje kuba wamushaka mu bundi busobanuro, wamuvugisha kuri iyi nimero. Uyu ni umusore w'imyaka 18 uri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga z'abantu benshi hagiye hatandukanye, haba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo atangiye vuba aha ngaha, ari mu ishyamba rya Gashora, mu murenge wa Gashora, ahahoze hari mu kigo cya Rika. Uyu ni umusore uri kugaragara mu mpano zigiye zitandukanye, mu makomediyani. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo, mu mbyino gakondo, danse moderne, mu mbyino zigezweho. Uyu ni umusore uri kubasha kugaragara ahantu hose hashoboka mu mpano zigiye zitandukanye. Uyu ni umusore mwamukenera isaha n'isaha, mwamukenera aho nimero zayo dore ngizo zose kuri screen. Uyu ni umusore mushobora kuba mwakenera mu mpande zose zigiye zitandukanye, akabasha kuba yabafasha mu bintu bigiye bitandukanye bya gakondo, kuba wakosha ingoma, kuba wazibangisha, kuba wabasha kumubaza ibikoresho bigiye bitandukanye bya gakondo. Uyu ni umusore uri kugenda ugaragaza bimwe muri byo akoresha. Uyu ni umusore yagukorera videwo, then uyu ni umusore ugerageza mu bintu byose bigenda bishoboka byose. Ese waba wari uzi yuko wagaragaza impano yawe? Ese waba wari uzi yuko ushobora kuba wamugeraho impano yawe ikazamuka? Ese waba wari uzi yuko abarizwa mu murenge wa Rweru, akagari ni Batima, umudugudu ni Ihara? Ugerageje kuba wamushaka mu bundi busobanuro, wamuvugisha kuri iyi nimero. Uyu ni umusore w'imyaka 18 uri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga z'abantu benshi hagiye hatandukanye, haba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo atangiye vuba aha ngaha, ari mu ishyamba rya Gashora, mu murenge wa Gashora, ahahoze hari mu kigo cya Rika. Uyu ni umusore uri kugaragara mu mpano zigiye zitandukanye, mu makomediyani. Uyu ni umusore uri kugaragara mu muco gakondo, mu mbyino gakondo, danse moderne, mu mbyino zigezweho. Uyu ni umusore uri kubasha kugaragara ahantu hose hashoboka mu mpano zigiye zitandukanye. Uyu ni umusore mwamukenera isaha n'isaha, mwamukenera aho nimero zayo dore ngizo zose kuri screen. Uyu ni umusore mushobora kuba mwakenera mu mpande zose zigiye zitandukanye, akabasha kuba yabafasha mu bintu bigiye bitandukanye bya gakondo, kuba wakosha ingoma, kuba wazibangisha, kuba wabasha kumubaza ibikoresho bigiye bitandukanye bya gakondo. Uyu ni umusore uri kugenda ugaragaza bimwe muri byo akoresha. Uyu ni umusore yagukorera videwo, then uyu ni umusore ugerageza mu bintu byose bigenda bishoboka byose. Ese waba wari uzi yuko wagaragaza impano?